Ko tubona Cedric ari kugenda abura Alice ku bibi no ku bwiza, ko tubona Cedric noneho abantu bashaka kuba bamuhemukira bakomeje kuba biyongera, araza kuba yakora iki? Ubu ngubu tuvugana, Cedric wacu twabona ari umwana witonda, bamaze kuba bamukubita ivaze mu mutwe. Ubu ngubu tuvugana, Cedric wacu bamaze kuba bamwangiriza, ubu ngubu yaguye igihumure. Cedric ubu ngubu tuvugana bamaze kuba bamujyana ku bitaro, ntabwo tuzi nimba araza kuba yagenda neza. Ese ko tubona noneho bamukubise ivaze mu mutwe, uratekereza biraza kuba byagenda ute? Ese Cedric ibintu byari kuzira, uratekereza ko bari kuzira ko yakunzwe na Alice byonyine? Uratekereza ko noneho nitumara kuba twamenya ko uyu mugabo nawe ngo ni Shalom yamaze kuba yamenya ko Cedric, umukozi wo mu rugo ukora iwabo kwa Alice, yakunze umukobwa waho, bizagenda ute? Cedric n'ubundi ari kubabara, akibabara turabizi ko bakimubabaza byanga byakunda. Turabizi ko akomeje kuba yajya mu bibazo bikomeye cyane mu gihe ataragaragaza ukuri kose kubijya mbere, mu gihe ataragaragaza uwo ari we. Turabizi ko Cedric azahora ahangayitse ku bino ku bwiza. Ese uratekereza araza kuba yakora iki kuri ino cyo tubona ubuzima bwe bukomeje kuba bwajya ahantu habi? Noneho guys, nkwaye ikaze. Niba aribwo bwa mbere waba wisanze hano kuri iyi channel, ndagusaba kugira ngo urebe niba watanze inkunga yawe yo kuba wakanda kuri buto ya subscribe byonyine, kugira ngo nawe winjire mu muryango wagize filime yacu mukina mu miliyoneri. Ndagira ngo ube watanga ibitekerezo, ube watubwira nawe ukuntu uri kwiyumva kuri filime yacu mukina mu miliyoneri. Ngewe muba muri kumva hano kuri mikoro, ngewe ube kubageza uzuno behind zose umunsi ku munsi kuri iyi channel, nitwa Niyo Nsenga Venke. Ese ukunda filime yacu mukina mu miliyoneri? Ese urayikunda cyane? Ese ni ubuhe butumwa igusigira filime yacu mukina mu miliyoneri? Ni ubuhe butumwa yaba igusigira mu buzima busanzwe? Turabizi ko mudukunda kandi urwo rukundo muzaruhorane. Duhora tubashimira ku bwitange bwinshi ko mwatugaragariza ko mwakoze filime yacu mukina mu miliyoneri, kandi natwe ntituzateswa ku nshingano ko twabaha ibintu bimeze neza, binogeye amaso ndetse n'umutima. Rero niba wageze hano kuri iyi channel, ndagusaba kugira nube wahafata abanje wakanda kuri buto ya subscribe byonyine, biba bikeneye kugira nawe winjira mu muryango wa filime yacu mukina mu miliyoneri. Ese ko tubona Cedric wacu akomeje kuba yahangayika cyane, ko tubona Cedric wacu ibibazo bye bikomeje kuba byamuzira, uratekereza ko biraza kuba bizarangira ute? Ko tubona Cedric akomeje kuba yahura n'ibizazane bikomeye cyane, ko tubona Cedric akomeje kuba yahura n'ibibazo bikomeye, uratekereza araza kuba yava muri situation bigenze ute? Cedric akomeje kuba yahura n'intambara, yarwana intambara y'urukundo, ariko kugira ngo azayitsinde biragoye. Ese utekereza ko Cedric azatsinda uru rukundo rwa Alice? Utekereza ko Cedric hari ikizagera akisanga nawe we na Alice bari kumwe, nta n'uwabatandukanya? Guys, biragoye cyane, biragoye kugira ngo Cedric azisange we na Alice bari kumwe, nta n'umuntu n'umwe wabajyamo hagati ngo abe yabatandukana. Kandi turabizi ko bikomeje kuba byagora Cedric kugira ngo abe yimagina uburyo umukobwa we akunda cyane ku rwego rwo hejuru akomeje kuba yatererwa n'abandi bagabo kandi we ari aho ngaho. Cedric turabizi ko bikomeje kuba bwamugora cyane kugira ngo yiyumvishe uburyo umukobwa akunda akomeje kuba yatererwa n'abandi bantu batari we. Ese ari nkawe, iyi situation Cedric akomeje kuba yinjiramo wayitwara mute? Ari nkawe, bino bibazo byose Cedric akomeje kuba yahura nabyo mu rukundo rwe akundana na Alice, wabyitwara mute? Guys, nawe nobe nka babandi bara filime bari kureba uko imeze gusa, ntibarebe ngo babe bakura mu butumwa. Ndagira ngo babe batanga ibitekerezo, mbwire: ese ari nkawe ukisanga muri situation Cedric arimo, wakora iki? Kwihanganira abantu bakomeza kuba baguteretera umukobwa imbere y'amaso yawe kandi uzi neza ko agukunda nawe umukunda, wabikora iki? Ese wicara ukarebera kubera ko waba wizeye ko agukunda? Ese wicaye ukarebera ugashiduka n'uwo nguwo waje kumutereta mukunze, byagendutse ya? Rero icyo mbasaba mwebwe mukurikirana filime yacu mukina mu miliyoneri, ndabasaba kugira ngo mube mwagira Cedric inama y'ikintu yakora kugira ngo nawe yisange mu bibazo byose akomeje kuba yacamo yabiciyemo kigabo, nta muntu n'umwe ubigizeho ikibazo na kimwe. Nubwo ubu ngubu tumaze kubona ko ubu ngubu tuvugana Shafi amaze kuba yarya akarungu, amaze kuba yahemukira Cedric ku rwego rwo hejuru, ariko ndagira ngo mube mwatanga ibitekerezo, mube mwagira Cedric inama y'ikintu yakora kugira ngo nawe areke kuba yahohoterwa umunsi ku munsi. Ese Cedric arabakize? Cedric aho tubona bamaze ko bamuhombora ikintu mu mutwe cy'ikivaze, araza kuba yarenga hano hantu? Ese Cedric uratekereza araza kuba yava muri situation yamaze kuba yajyamo? Guys, wowe ukurikirana filime yacu Umukire mu Miliyoneri, nawe unakurikirana ibiganiro biri guca hano kuri iyi channel, ndagushimiye, wahisemo neza kandi turabakunda cyane mwebwe muba mwakurikirana ibiganiro byose biri guca hano kuri iyi channel. Kandi namwe mukurikirana filime yacu Umukire mu Miliyoneri, turabakunda cyane. Icyo tubasaba nimba mwageze hano kuri iyi channel ni ukuba mwadutera inkunga yo kuba mwakanda kuri buto ya subscribe kugira ngo tujyane mu biganiro byose bari gukurikira kuri filime yacu Umukire mu Miliyoneri. Icyo tubasaba ni uko mwatanga ibitekerezo, mukatubwira ukuntu muba muri kwimva kuri filime yacu Umukire mu Miliyoneri. Rero guys, murabizi ko kuri dutinda mu magambo, murabizi ko ibikorwa ari byo dushyira imbere. Ngewe mwumvaga hano kuri mikoro, ngewe bagezaho zino bene senta hano kuri iyi channel, ni kuwa niyo nsenga Venkeye. Rero kongere duhure ku yindi episode kuri filime yacu Umukire mu Miliyoneri. Ndabakunda cyane, muri abantu b'agaciro mu buzima bwanjye, no ku filime yacu Umukire mu Miliyoneri.